sokazungu ya tora uje abantu bica yagiye azukora abantu aza fite umukuta umukuta uva mu rugo ngo nabataha hari umuntu waza mu rugo ko kandi katatashye wenda nge kuri polisi numvise nabonye hari n'ababyanditse umupasiteri twafashije ubundi nubwo bikiri mu iperereza wenda umuntu atavuga byose nyariya mu bikarakasi ufatirane ibibazo cyangwa imyumvire mike y'abaturage utangire wakureho utwabo ku mugaragaro uti uwashatse fiyanza akamubura nashyira iturabo arataha yamubonye ibyo ntabwo ari imyemerere mu by'ukuri ibyo ni disoda numvise nabonye hari n'ababyanditse umupasiteri twafashije ubundi nubwo bikiri mu iperereza wenda umuntu atavuga byose ko ntushobora kujya hariya mu bikarakasi ufatirane ibibazo cyangwa imyumvire mike y'abaturage utangire wakureho utwabo ku mugaragaro uti uwashatse fiyanza akamubura nashyira iturabo arataha yamubonye ibyo bintu ntabwo ari ibintu igihugu cyareberera kuko ni ubwambuzi bushukana kandi ni icyaha mu mategeko yacu kuko natangiye bivuga inshingano za mbere dufite yaba ari iya polisi mu ngoma twumva ibyo bakora itariki babaye icyaha haba habaye za gusanwa ariko nyine nk'uko bimeze muri sosiyete ntabwo bavura gapusi zose kuko abakora ibyaha nabo ni abantu baba bafite naho ubushishozi kugira ngo bashobore gukora ibyaha badafashwe ariko icyo nababwira ni uko kazungu ntabwo ari mu bantu urebye amateka ye bari mu bantu bakekwa mu banyabyaha kuko yabayeho ubuzima busanzwe n'abandi bose kugeza igihe yatangiye umushinga we wo kwica abantu akabakuraho telefone akabakuraho amafaranga abipanga ajya gushakirizwa ahantu ha wenyine hakikijwe n'imirima idafite abaturage ahora ibyo mpamvu yakoze ariko kuvuga ngo ntabwo uburangare ngo icyaha cyose hatabaye uburangare atowe ku nzego zose ni ukuvuga ngo nta cyaha cyawe ariko turi muri sosiyete sokazungu yatoranyije abantu bica yagiye azukora abantu aza fite umukuta umukuta uva mu rugo ngo nabataha hari umuntu waza mu rugo ko kandi katatashye wenda nge kuri polisi cyangwa kuri yonde twamusuzumye bariya bantu bose yishe nta muntu n'umwe ubigeze aza gutanga ikirego ko yatumye urwara we yari azukora abantu badafite famiye badafite aderesi mbega bagenda bagahindura umunsi akaba ari hano wenda akaba muri intara nta byo bidukuraho dureni kuko ntabwo bishinzwe kurinda abantu bataha aho baba gusa kugira abanyarwanda bose niyo mpamvu byageze aho iyi ni ayizoretedi kesi umutekano mu rwanda uragize ibyaha birakumirwa cyane iyo urebye ndabona hano wese mu ntabwo muri gatoya cyane muzi imyaka ya mbere ya bibiri na bibiri na gatanu amasaje akomoka kuri uyu mujyi abantu barasonga banki za rasonga abantu bakiba
abantu uyu munsi maze imyaka icumi ishize niba hari kesi yakoreshejwe imbunda yumve nibuka nk'iyi mu myaka icumi urumva ngo ibikumirwa ni byinshi cyane ntabwo biri muri imbuzi kuko bizoshinga ariko nanone tukavuga ko bishobora kuba muri sosiyete itagira ibyaha urabona ko n'ibyaha byiyongereye uyu munsi ni ibyaha byibanga bikorerwa abantu ku giti cyabo ariko by'umutekano rusange byarangiritse cyane n'iby'abantu ku giti cyabo iyo wumva ubujura umukomeza aho utari yabiguze iyo wumva wakoresha ikangisho ni ibyaha bigendana na confidence mu banyarwanda bagendana na mirongo itarenga harimo ibyaha turegisitaringira byo gukoresha ikangisho mu by'ukuri ngera abantu batarigira umuntu atwandikira ati kandi atuzamura ati uwaraza akarega kandi yarega kuko tugasanga mu mategeko bakoresha ikangisho ni icyaha turi kugira ibyo byaha hashize imyaka make cyane nta muntu wumva ko yajya kubyirinda telefone ubujura buboneye imibare izamu inyinshi ubujura bwa telefone ubujura bwa laputopu ubujura bwa televiziyo ni ibyaha bizamuka atari uko wenda yenda bishya cyane ariko hari ibyaha bimwe kera cyakorwaga ntihagire ibindi kuri nko kurwanya gukubita no gukomeretsa nabyo mubona ko byazamutse kera abantu barwariraga mu kabari bakikiza bakacyunga amande agasendera bakirinda uyu munsi usanzwe yarwanya ushobora gukubita urushyi ngo aruhuke atangira kuririmba cyangwa kurisa kubera ko nta rero yo kumva uburenganzira nayo igihe bizamuka ku munyarwanda akumva ko adashobora gukubita urushyi ngo birangira ko ubutabera buhari kandi agomba kuba ibi byose ni fagitasi bituma imibare igenda igaragara nk'izamuka ariko umutekano uhari ibyaha birakumirwa cyane ibiba ni feriyazi tuboneramo isomo ejo tugafata izindi ngamba niko sosiyete zose zimera ariko mu gihugu cyacu ntabwo ibyaha cyane cyane bikoreshejwe vayolensi wavuga ngo bikomeje ahubwo byaragabanyutse cyane ibizamuka ni ibyo ngibyo naje bimaze kuvuga hari umunyamakuru wabajije ati mu bwishinganisha te bwacya bakamwica atanga n'urugero iyo kesi niba warayikurikiranye neza ni kesi yabereye intumbi umubyeyi witwa Hitimana Anastasi niwe agiye kurega kuririmba avuga ko umugabo we yamubwiye ko azamwica ikirego kirangirwa umugabo arafatwa arafungwa yari ku itariki makumyabiri ku itariki makumyabiri n'ebyiri uyu mumama agirana ikibazo n'undi mugabo mu kabari basangiye aramutema aramwica uwamwishe nawe arafunze ibyo ni ibintu ushobora kugenda ukaverifayinga birahari umugabo afunze kubera gukoresha ibikangisho uwamwishe afunze kubera ubwicanyi ibyo rwose biri mu rigori ariko nanone tuzajye dukomurushya dukome n'ingasire urundi ruhande baratubwira ngo kuki dufunga ubwo mugabo iyo tutamufunga twari gukora iki umugore araje wowe ndayavuze n'ibikangisho gusa hari n'undi ushobora kumutera icumu rikamusha akaza ati umugabo yarangije uwo ngo harya turavuga ko itegeko prinsipe ari ukudafunga tumureke nasubirayo akamwica ubwo bizaba byagenze gutatu twubahirije amategeko iyo dufunga ni uko amategeko atwemerera gufunga iyo tubona ko biri ngombwa bikanasobanura impamvu dufunze turatinya ko atoroka nta aderesi agira
turatinya ko nasubira aho ngabanyumenyetso ibyo byose mu itegeko birahari uravuga itegeko rivuga kudafunga ariko mukareka ya part y'impamvu umuntu akurikije mafunze yaba twafungaga aba twafungaga nkuko Scovia yavugaga ngo kugira ngo tutababaza abantu ijambo kwidegembya mukunze gukoresha ntabwo mwarikoresha ko muvuga kwidegembya muvuga ko ari bidafunze ko utanga ikirego wataho ukamusanga akagutanga mu rugo ko yirwa yidegembya kandi yararezwe so ibyo ayo magambo akoreshwa kubera ko dushyira ku munzani tukareba niba ari impamvu yo gufunga cyangwa se niba akurikiranwa ari hanze urukiko rukazafata umwanzuro kugira ngo ibyari byabajijwe arimo kutagera hakoreye icyaha niba bikorwa nta makosa niba hari kesi irengerwa umugenzacyaha ntajye kuri tere ngo afate ibimenyetso nta makosa kuko wakora dosiye gute se utageze wenda hari ibyaha umuntu ashaka kuregera umuntu wamwibye muri banki cyangwa kuri momo ntabwo ukeneye kujya kuri tere ariko niba umuntu yaragiye akabomora inzu akiba umuntu akazana kuregera iyo dosiye ayikora gute utageze kuri tere so icyo mwadufasha aho mubonye izo ntege nke ayo makosa muzajye mutubwira tubwire ngo uyu mugenzacyaha yaregeye ikibazo iki n'iki ntabwo yigeze agira naho cyabereye nibura ngo yumve sakamusezeza cyabereyemo niba biba ni amakosa ku giti cy'umugenzacyaha ntabwo ari imikorere ntabwo ari polisi yarimo